Nawe benshi kabisa. Ese mwana, usigaye warabuze? Abana sikura nanjye sigiye man, n'akazi kenshi, n'akazi kenshi. Ese ugiye ko umuntu wese bage man? Ngiye kuri kariya kabotike kugura umuceri man, nyokuru yarantumye umuceri. Nawe uzi ubuzima ari cyane ufite umuceri wa dana ni umubare w'umutangana. Wasanga utagiye kuyampereza. Nanjye no Nkwereke, bro. Unyereke imana. Reka n'ubundi man, nanjye Nta mutima. Waba undabura iki? Ntari nanjye ndabizi, ntari Kandi wegira abaguhera we mu kintu. ntari biwe ngwino nkabona nanjye mbonye ayo ngandi ushobora kubona nawe nayo nguravuka mu nimugoroba mu rugo. Umva man, nkamereza icuma ariko. Kwereka kuri telefone ndayafite. Ntacyo gushaka biragora uze kundeba nk'ucuma gake. Okay, nari wowe urambwira niba ubonye message y'ibintu. Ntari bidorengana. Ake ni 10,000 byonyine. Ntari reka. Sawa ko. Reka iyi mari ndayibonye. Hari umuntu wapfuye we, ninde wapfuye, ninde? Uyu muceri uri kurashoboka hanze uyu nguyu mu rugo, ndahita mbashyiraho mukeya, mbashyiraho mukeya nanjye ubu ngubu. Si waba ari umucerira ye, sha uyu muceri ni urucabana da. Ayiwe. Hari umuntu wapfuye we, ninde wapfuye, ninde?